oya, ntabwo ari umugatolika, ntabwo ari umugatolika, ntabwo ari umugatolika. Ndabisubiramo, n'imbere y'ubutabera bw'Imana nzabisubiramo, ntabwo ari umugatolika. Nugera imbere y'ubutabera bw'Imana buzagusubiza kutabaye umugatolika. Ubuyobe, imitego n'ibitero bya Sekibi, Ububasha bwa muntu, urumuri rwa muntu, umutsindo, ubutabazi bw'abamarayika, ubucibwe bwa shitani, ubutabazi bw'abatagatifu, inyenga ku isi, muri umunyu w'isi, muri urumuri rw'isi. Bavandimwe, nkoramutima za Nyagasani, inshuti z'urumuri rumuri Kirisi TV, Kristo Yezu akuzwe. Tumaze iminsi tuganira kuri Kiliziya, twabonye inkomoko yayo, tubona ububasha bwayo, tubona n'ubutumwa bwayo, tubona n'ubumwe bwayo. Nubwo ibyo byose ari ukubikomozaho, kuko nta wabivuga uko biri, nta n'uwabivuga ngo abimare inyuma, ko Kiliziya ubwayo ni iyobera. Mbishyize mu Kinyarwanda dusanzwe tuzi, ni akayobera baswa. Kiliziya ni akayobera baswa. Ni iyobera, iryo yobera rero nta muntu n'umwe ushobora kurisobanura uwo ari we wese, ko burya kugira ngo umuntu asesengure ikintu n'icyo aba yarakoze cyangwa cyarakozwe n'undi muntu. Ariko Kiliziya yashinzwe na Yezu, Imana ubwayo, kugira ngo uzayicukumbure uvuge ngo ibyayo nabimenye cyangwa nabyumvise, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Byo n'uwabigeragezaga nashaka byibagirwe, kuko ntibishoboka. Ntawe ushobora gucukumbura Kiliziya ngo ayimare inyuma cyangwa ibyayo ngo abyumve, kuko Kiliziya iyoborwa na Roho Mutagatifu umunsi ku munsi. Ntabwo rero wacengera amabanga ya Roho Mutagatifu ngo yamare inyuma. Icyo kintu ntabwo kibaho. Niyo mpamvu rero utwo ari utwo mbabwira, ari n'utwo abandi bababwira, twose ni ubusabusa ugereranije na Kiliziya yashinzwe na Yezu Kristo. Icyo tugiye kuganiraho rero ni Kiliziya, ni ubutungane bwayo. Kiliziya imwe itunganye, gatolika, ishingiye ku ntumwa. Benshi rero bakunze kwibaza kuri ubwo butungane, bakibaza batese Kiliziya bavuga ko itunganye gute? Kiliziya abantu bayirimo ni abanyabyaha, abayobozi bayo harimo abanyabyaha. Kiliziya itunganye gute? N'ubuhe butungane bwa Kiliziya? Ndetse abatazi Kiliziya bakayihunga, kubwo butungane ntibashobora kububona. Haba rero mu bakristu basanzwe, abarayiki twebwe, haba no mu bihaye Imana, naho hashobora kuboneka abanyabyaha. Ndetse muri rusange twese turi abanyabyaha. Ariko Kiliziya iratunganye. Muri rusange twese turi abanyabyaha, ariko Kiliziya ubwayo iratunganye. Icyo gihe rero wakwibaza utese, niba muri abanyabyaha Kiliziya ikaba itunganye, Kiliziya ni iyihe? Abayirimo ni bande? Byifashe bite? Hari n'igihe ushobora kwibwira ko uyirimo kandi utayirimo. Ntabwo abari muri Kiliziya bose ari abagatolika. Kimwe nuko ushobora kuba utayirimo kandi uri umugatolika. Byose birashoboka. Ntabwo abarimo bose ari abagatolika. Kiliziya niyobera, ni akayobera baswa.
kugira ngo rero tugerageze kuganira kuri iryo yobera, ndagira ngo tugende tureba tuganira tureba ese koko kiliziya iratunganye. Kugira ngo ibyo bintu byumve bisaba ko ubanza ukamenya ko kiliziya ari ubwami bw'Imana ku isi. Icyo nicyo bisaba. Numara kumva icyo, ukumva ko kiliziya ari ubwami bw'Imana ku isi, ibindi uzabikurikizaho ugenda ubyumva gahoro gahoro. Sinkubwiye ngo n'ubundi uzabyumva bimara inyuma, sinkubwiye ngo uzabyumva uko biri, ariko hari utuntu uzagenda wumva. Yezu Kristu niwe washinze kiliziya, aribwo ubwo bwami, kandi akanabubera umwami. Ntabwo yabushinze ngo agende, niwe wabushinze, ni nawe mwami wabwo uhoraho ubudasimburwa. Ntabwo asimburwa, ntabwo asimburwa. Icyicaro cye gikuru, icyicaro cya Yezu Kristu ni ijuru, naho ku isi hakaba abamuhagarariye, ari bo papa, abepiskopi n'abafasha babo. Ku isi haba abamuhagarariye uhereye kuri papa, abepiskopi n'abafasha babo. Bityo rero Yezu akaba ari umwami w'isi n'ijuru. Wenda niwumva utwo uzagerageza kugenda wumvaho utuntu duke, ariko sinakubwira ngo kiliziya uzayumva ukwiri. N'abayiyobora sinzi ko bayumva ukwiri. Ntabwo ari ukugaya ko wenda batayizi cyangwa bagize gute, ariko mpamya yuko kugira ngo uyumve ukwiri ntabwo bikunda. Ntabwo ubwenge bwa muntu bushobora kuhagera. Ndibuka akantu bigeze kutubwira turi abana, batubwira ko hari umupapa wari ushaje, sinibuka uwo ari we kuko nari umwana. Iyo utuntu two mu bwana ndatuzirikana cyane, nkagira ibyago byo kutibuka byinshi, ariko hari utuntu mba narasigaranye mu mutwe. Noneho rero abona kiliziya irimo kumusenyukiraho, abona abantu bayivamo bagenda, akarahangayitse yibaza Yesu ubunza akora iki, bizagenda bite, akarara adasinziriye yibaza ukuntu kiliziya igiye kumusenyukiraho yarihebye. None rero ngo umunsi umwe aryamye nyine yabuze ibitotsi, yahindukiye imbavu zahiye, yibaza icyo yakora ngo kiliziya yongere igire ubuzima. Agiye kumva ngo yumva ijwi riramubwiye ngo kiliziya ni yawe cyangwa kiliziya ni yanjye. Papa ashigukira hejuru ati ni yawe nyagasani, ryamusinzire. Papa araryama arasinzira. Ni umunsi kiliziya iracyariho kandi izahoraho. Gukangwa ngo nuko abantu bayivamo, ibyo ntacyo bivuze kuri kiliziya. Nyirayo arahari. Kiliziya si ubwinshi, ntabwo ari ubwinshi. Ndagira ngo rero mbere yuko tuganira kuri ubwo bwami bwa Yezu Kristu, tubanze twiyambaze umubyeyi wa kiliziya. Niwe wabyaye kiliziya, yayibyaye kabiri. Yayibyaye bwa mbere abyara umwami wayo Yezu Kristu, ku bwa Roho Mutagatifu. ayibyara ubwa kabiri
kuri Pentecost intumwa zimukikije, nanone ku bwa Roho Mutagatifu. Ndagira ngo mbibutse yuko biriya byose intumwa zanditse ibyinshi ari we wagendaga zibutsa. Urugero, niba ubishidikanyaho, abajya bavuga ngo ni umugore nk'abandi, murarye nimumpe. Utekereza ko ari inde wabwiye intumwa ngo zandike uko Yezu yari ameze mu nda? Intumwa zarabirose. Uko yavutse naho yavukiye ninde wabivuze? Uko abashumba baje kumwakira ninde wabivuze? Biriya byinshi intumwa zandikaga ni Bikira Mariya wari warazibibwiye, kuko bagiraga igihe bicara bakaganira, bakagaruka ku buzima bwa Yezu, nk'uko umubyeyi wese wenda kubivuga ubu ngubu abana ntibabyumva, bambabarire. Hari umuntu werutse kumbwira ati nuvuga Imana ukavuga ko ari papa ntabwo ndi buyumve. Ati mbabarire nuvuga Imana ntuvuge ko Imana ari papa kuko sinayumva. Ndasaba rero yuko abana bambabarira, kuko twe mu gihe cyacu ababyeyi bataramanaga n'abana, tukicara dukikije amashyiga twota mu gihe bitaga iki gitaramo, kuko twararyaga, twamara kurya hagakurikiraho igihe cy'igitaramo, tugatarama, ababyeyi bakaducira imigani, abana tugasakuza, ababyeyi bakatubwira ibya kera, bakatubwira ibyagiye bibaho, uko ibintu byagiye bisimburana, bakatubwira uko iwabo bakuze, uko ababyeyi babo babareraga, bakatubwira ibintu byose bya kera. Uko rero niko n'intumwa iyo zavaga mu butumwa zikikije Bikira Mariya atarajya mu ijuru, yatangiraga kuzibwira uko Yezu yasamwe, uko yahuye na marayika Gaburiyeli, uko Yezu yavutse, uko Yezu yarezwe agakurana n'abandi bana, uko Yezu yatangiye ubutumwa, byose akagenda babwira banota kugeza igihe bazabyandikira. Nta handi babikuye, ni Bikira Mariya wabibabwiraga. Nawe ntuzumva Yezu utamubwiwe na Bikira Mariya. Ntabwo uzamenya Kiliziya utayibwiwe na Bikira Mariya. Hari ibintu bibiri udashobora kumenya mu buzima. Nushaka uzasoma ibitabo byose ubimareyo, byose uzabisome ukurikije uko ubwenge bwawe bungana, ububasha ufite, amadiplome ufite, n'ibiki byose ufite, uzasome nakubwira iki. Ariko utegereye Bikira Mariya, utari kumwe na Bikira Mariya ngo akubwire ibanga, uzarinda usaza utamenye Yezu, utamenye Kiliziya. Ntabwo bizakunda. Niyo mpamvu rero mbasaba ngo tubanze tumwiyambaze muri iki kiganiro cyacu, adufashe kumva ubutagatifu bwa Kiliziya imwe itunganye gatolika yashinzwe na Yezu Kristu ku ntumwa 12. Hari n'igihe tuvuga ngo ishingiye, ariko ntitwibutsa abantu ko yashinzwe ifite uwayishinze. Ifite uwayishinze, ntabwo yashinzwe gusa. Ubundi se kuvuga ngo ishingiye ku ntumwa gusa, yashinzwe se nani? Yashinzwe na Yezu Kristu ku ntumwa 12. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wacu Bikira Mariya, ndagusaba kugira ngo uzufatanye natwe muri iki kiganiro, kugira ngo ugende udusobanurira gahoro gahoro ukurikije ubwenge n'imyumvire ya buri wese,
ubutungane bwa kiliziya, udusobanurira uburyo itunganye, udusobanurira ubwo butungane aho bwavuye ndetse n'aho buzageza abayirimo. Ndakuramutsa Mariya, wujine muhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha, na Yezu umwana wabyara asingizwa. Mariya mutagatifu umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Bavandimwe rero nkoramutima za Nyagasani, nk'uko nabibabwiraga, ubwo bwami bwa Yezu Kristu bugizwe n'inzego eshatu. Ubwami bwa Yezu Kristu hano ku isi no mu ijuru. Ko Yezu twibukiranye ko ni umwami w'isi n'ijuru. Ntabwo ari umwami w'isi gusa, nta nubwo ari umwami w'ijuru gusa, ni umwami w'isi n'ijuru. Ubwami bwe rero butangirira mu ijuru bukamanuka ku isi. Ubwo bwami bwe rero inzego zibugize ni eshatu. Hari urwego rwa mbere rwa kiliziya ikiri ku rugamba, nirwo mpereyeho kuko urwo ni rwo turimo. Sinaye kujya guhera mu ijuru, sindahagera, uretse ko nizera ko nzagerayo. Rwa kiliziya iri ku rugamba. Hakaba n'urwego rwa kabiri rwa kiliziya iri mu isukuriro. Hakaba n'urwego rwa gatatu rwa kiliziya y'abatsinze. Izo nzego uko ari eshatu nizo zigize kiliziya imwe gatolika itunganye yashinzwe na Yezu Kristu ku ntumwa 12. Kiliziya imwe gatolika yashinzwe na Yezu Kristu ku ntumwa 12. Nk'uko rero Imana Data, Imana Mwana, Imana Roho Mutagatifu ari Imana imwe, ni nako kiliziya ikiri mu rugendo hano ku isi iri ku rugamba irasana, na kiliziya iri mu isukuriro ariyo purigatori, na kiliziya yo mu ijuru ariyo kiliziya y'abatsinze, nazo zunze ubumwe zikagira kiliziya, zikaba kiliziya imwe itunganye yashinzwe na Yezu Kristu ku ntumwa 12. Ibi bintu ndabisubiramo kuko birakomeye. Ejo utazavuga ngo ntiwabyumvise neza ukazanshoraho urubanza tugeze imbere y'ubutabera bw'Imana. Nk'uko Imana Data, Mwana na Roho Mutagatifu ari Imana imwe, ni nako kiliziya iri ku rugamba hano ku isi irasana n'ibyaha, na kiliziya iri mu isukuriro ivuye ku rugamba. Kiliziya irasana n'ibyaha hano ku isi, yava ku rugamba, ngira ngo uvuye ku rugamba ubona nyine yivura gusa aho yihishaga mu mwobo aho yagiraga gute, aba yuzuye imyanderega, ahita ajya muri kiliziya yo mu isukuriro. Yamara gusukurwa akajya muri kiliziya y'abatsinze, aho yibagirwa imibabaro yose n'agahinda kose yahuriye nabyo muri uru rugendo. Izo kiliziya rero uko ari eshatu zigize kiliziya imwe itunganye gatolika yashinzwe na Yezu Kristu ku ntumwa 12. Hakaba hariho Imana imwe mu butatu na kiliziya imwe mu butatu. Imana imwe, kiliziya imwe.
tujya tubiririmba tukanongeraho ngo batisima imwe n'ukwemera kumwe. Ibyo bintu turabiririmba buri gihe, ariko ugasanga wenda hari igihe tugarukira mu kubiririmba, ndagira ngo bive mu ndirimbo bijye mu magambo afatika. Kiliziya imwe, Imana imwe, Kiliziya imwe, batisima imwe n'ukwemera kumwe. Imana imwe, Kiliziya imwe, batisima imwe n'ukwemera kumwe. Ushobora kwibaza ngo izi kiliziya zunze ubumwe gute? Mu kiganiro cyatambutse nababwiye ko kiliziya ifite inkingi ebyiri za mwikorezi. Ebyiri za mwikorezi, uzifate mu mutwe. Inkingi ya mbere ni itegeko nshinga Yezu yadusigiye, ari ryo tegeko ry'urukundo. Inkingi ya kabiri ni ubumwe Yezu yadusabiye se, ari we Data, mbere y'uko asubira mu ijuru. Izi ni inkingi ebyiri za mwikorezi kiliziya yubakiyeho, ishingiyeho. Izi nkingi iyo hari imwe ijegajeze, kiliziya nyine bigeze mu muhengeri, nibwo kiliziya itangira guhungabana kubera umuhengeri, irajegera. Ariko iyo izi nkingi zihagaze neza, kiliziya yubatse ku rutare rukomeye. Iyo zihagaze neza nta cyayivogera. Reka rero tubanze turebe inkingi ya mbere, ari ryo tegeko nshinga amategeko ya Yezu yose ashingiyeho. Ku bakurikiye ikiganiro kuri Radio Mariya cy'umuryango Dukunde Kiliziya gihita buri cyumweru saa 2:15, tumaze igihe tubaganirira ku mategeko ngengamikorere Yezu Kristo yadusigiye. Ayo mategeko akaba arashyigikiriye inkingi, iryo tegeko nshinga, kugira ngo ridahungabana. Ndagira ngo ufate mu mutwe unteze amatwi ko urukundo ari itegeko nshinga. Amategeko yose ya Yezu Kristo n'amabwiriza n'aya kiliziya, amategeko ya kiliziya n'amabwiriza yayo ashingiye kuri iryo tegeko nshinga ryitwa urukundo. Nuryica ubwo n'ayandi uzaba wayahurutuye, wayarangije. Reka rero turebe iryo tegeko nshinga uko Yezu Kristo yari dusigiye, uko ryanditswe na Mutagatifu Yohani, umutwe wa 16 kuva ku murongo wa 11 kugeza 17. Reka rero dusome. Ibyo mbibabwiye ngira ngo ibyishimo byanjye bibabemo, kandi ngo ibyishimo byanyu bisendere. Ngira itegeko mbahaye, nimujye mukundana nk'uko nanjye nabakunze. Ntawagira urukundo ruruta urw'umuntu uhara amagara ye kubera inshuti ze. Muba muri inshuti zanjye igihe mukora icyo mbategetse. Jye sinkibita abagaragu, kuko umugaragu atamenya icyo shebuja akora, ahubwo mbisi inshuti, kuko nabamenyesheje ibyo numvanye Data byose. Si mwe mwantoye, ahubwo ni jye wambatoye, maze mbashyiraho kugira ngo mugende mwere imbuto, kandi imbuto yanyu igumeho. Bityo icyo muzasaba Data cyose mu izina ryanjye
azakibahe. Icyo mbategetse nuko mukundana. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Yezu Kristu yadusigiye itegeko nshinga ry'urukundo. Murambisubiramo, nzakomeza nabisubiremo, yuko abayahudi Imana yari yarabahaye amategeko 10. Washoboraga kwica wenda 5 cyangwa 6, ariko ukajya wicinya icyara uti byibura nubwo nica 5, ariko harayanda 5 ntunganye, hari amanota mfite ku Mana. Yezu aje ayo mategeko yose yabumbira mu itegeko rimwe ryitwa iry'urukundo. Iyo uryishe usigarana iki? Usigarana 0 mu maso y'Imana. Ibyo uzakora byose utabikoreshejwe n'urukundo ukunda Imana, utabikoreshejwe n'urukundo ukunda abantu, bizaba ari 0. Ninza nk'isaranga nkameneka umutwe, ariko ntabikoreshejwe n'urukundo nkunda Imana cyangwa nkunda abantu, bizaba ari 0, nzaba nduhira ubusa. Nicyo Paulo mutagatifu yatubwiye avuga ati, niyo nagira indimi, niyo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, niyo nakora ibitangaza, nagira ingabire ziterura imisozi, nubwo nakwitanga ngo ntwikwe, nubwo nafata ibyo ntunze byose nkabigabanya abakene, ariko ndafite urukundo, ntacyo byabimariye. Naba ameze nk'icyuma kibombogotana. Nawe rero ibyo wakora byose utabitewe n'urukundo ukunda Imana, utabitewe n'urukundo ukunda abantu, biba ari impfabusa mu maso y'Imana. Yezu ati, icyo mbategetse nuko mukundana. Haruguru gato akavuga ati, muzaba muri inshuti zanjye igihe mukora icyo mbategetse. Tujye twutega amatwi neza, Yezu tutazamubeshyera. Muzaba muri inshuti zanjye igihe mukora icyo mbategetse. Bishaka kuvuga iki? Igihe dukora ibyo atadutegetse, tuba twamaze kuba abanzi. Tuba inshuti ze gusa igihe dukora icyo adutegetse, nibwo tuba turi inshuti ze. Nicyo kigaragaza ubucuti. Atari ibyo nta bucuti tuba dufitanye. Akavuga ati, singi bita abagaragu. Ntabwo turi abagaragu. Oya, turi inshuti za Yezu, turi abavandimwe, ntabwo turi abagaragu. Nibuka hari umuntu wigeze kunyohereza message, noneho mu gusoza arambwira ngo mukozi w'Imana. Cyo namushubije namubwira ntabwo ndi umupagasi w'Imana. Noneho bukeye turahura, yari umudamu, arambwira ngo ngo message wanyoreje ngo yanteye ubwoba. Bwigize none se ngo ko wavuze ngo nturi umupagasi w'Imana? None ntabwo ndi umupagasi w'Imana, kandi kuko sindi we, ntabwo ndi umupagasi w'Imana. Azagire n'ubinyandikira cyangwa bimbwira. None ndamubaza nti, madati, iwawe mu rugo abana bawe n'abakozi bawe igifite agaciro niki? Ati, n'abana banjye. None nanjye urankura kuba umwana w'Imana ungira umupagasi wayo? Gusa urumva utaransuzuguye? Genda umwana w'Imana. Ibyo nkora mbikorera mu rugo kwa data. Ntabwo mpagasa. Ntabwo mpagasa, nkorera data. Nkora kugira ngo urugo rwa data rutere imbere. Nkora kugira ngo urugo rwa data rwubahwe. Nkora kugira ngo urugo rwa data rutavogerwa, rugira ishema. Ariko sindi umupagasi, nta gihembo nkorera. Nkorera kugira ngo urugo rwa data rutere imbere. Ntabwo rero turi abapagasi b'Imana, turi abana b'Imana.
turi abavandimwe ba Yezu Kristo, turi bene Bikira Mariya. Njya mbwira abantu ni hari ikintu kijya kinshimisha abantu batazi. Iyo uvuze uti dore cya kindi cyo kwa Bikira Mariya, numva unzamuye ukankura muri bwa bubwa bwanjye n'ubutindi bwanjye, ukanterura ukantereka iruhande rwa Yezu, ko nta kindi cyo kwa Bikira Mariya kitari Yezu. Kubera ko Bikira Mariya ari mama, ndi murumuna wa Yezu. Nawe niba Bikira Mariya kubereye nyoko, uri murumuna wa Yezu, uri mushiki wa Yezu. None urashaka kwanga kuba murumuna wa Yezu no kwanga kuba mushiki wa Yezu, ngo urashaka kuba umupagasi. Ntabwo turi abapagasi. Iryo tegeko nshinga rero Yezu Kristo yadusigiye ritugira abana b'Imana. Urukundo rutugira abana b'Imana. Yohani Mutagatifu niwe watwandikiye ibaruwa mu ibaruwa ye ya mbere yanditse umutwe wa 4, ibaruwa nziza, atubwira ati twe twarambutse tuva mu rupfu tujya mu bugingo kuko dukunda abavandimwe bacu. Umuntu udakunda yapfuye ahagaze. Yapfuye ahagaze. Akongera akatubwira ati bavandimwe nimureke dukundane, kuko urukundo rukomoka ku Mana. Umuntu wese ukunda yabyawe n'Imana akanayimenya, ariko umuntu udakunda ntiyabyawe n'Imana, kuko Imana ari urukundo. Iryo ni itegeko nshinga, rikaba kandi inkingi ya mbere ya mwikorezi ya Kiliziya. Niba udakunda, nubwo waba wumva misa 1000, nubwo waba uhabwa Eucharistie 100 ku munsi, ariko udakunda wapfuye uhagaze. Ntabwo uri umugatolika. Gatolika irangwa n'urukundo. Icyo nabwiye yuko ushobora kuvuga ngo uyirimo ariko utayirimo. Nicyo kimenyetso, niyo nkingi ya mwikorezi, urukundo. Niba udakunda wapfuye uhagaze. Urukundo rukomoka ku Mana. Birababaje yuko usanga twuzuye Kiliziya kandi ugasanga hari abuzuyemo badakunda abagore babo, badakunda abagabo babo, badakunda abana babo, badakunda ababyeyi babo. Ugasanga umwana ntakunda umubyeyi we, ugasanga umugore ntakunda umugabo we, ugasanga umugabo ntakunda umugore we. Ese uzareka gukunda abo musangira mugira gute uvuge ngo ukunda Yezu? Ubwo si ukubeshya. Yezu utigeze ubona, utazi ukwasa, utazi uko agenda, utazi uko arya, utazi uko arara, uvuge ngo niwe ukunda, ujye utonda umurongo ku Kiliziya ngo ukunda Yezu? Urabeshya. Ntabwo ari byo. Banza ukunda umugore wawe, banza ukunda umugabo wawe, banza ukunda abana bawe, banza ukunde so, ukunde nyoko. Nyuma uzabone niho urukundo rwa Yezu naho rugaragarira mu bantu, ntabwo rugaragarira mu Kiliziya. Mu Kiliziya na shitani yajyayo. Urukundo rwa Yezu rugaragarira mu bantu, ntabwo rugaragarira mu Kiliziya. Ntibibaho, rugaragarira mu bantu. Reka tujye ku nkingi ya kabiri ya mwikorezi. Inkingi ya kabiri ya mwikorezi ni ubumwe Yezu Kristo yadusabiye se ari we Data. Yezu dusangiye Data, turi abavandimwe.
se niwe data. Ariko murumva ukuntu tukomeye. Niba twemera ko Yezu akomeye, natwe turakomeye, kuko se niwe data, nyina niwe mama. Niba Yezu ari umwami, ndi igikomangoma. Niba nawe ari mukuru wawe cyangwa ari musaza wawe, uri igikomangoma. Ariko ibyo bintu murabyumva? Ariko ibyo bintu muzabyumva? Ngo wambaye ikirezi ntamenya ko kera. Ngo wambaye ikirezi ntamenya ko kera. Ntuzi kuba muri kiliziya icyo ari cyo. Ntuzi kuba umugatolika icyo bivuga. Nicyo bivuga urukundo. Gukunda ugakundwa. Niwo murage Yezu yaduhaye. Niyo mpamvu uzabona muri kiliziya, iyo umuntu agize icyo amenya gisumbije abandi, kubera rwa rukundo ntashaka kukigira icye. Akigira icya kiliziya, agashinga umuryango wa Gisiyo Gatolika. Ntabwo ajya gushinga idini hanze ya kiliziya kubera rwa rukundo. Ntabwo ajya gushinga idini, ntabwo yigomeka kuri kiliziya, ntabwo akorera hanze ya kiliziya. Niba ukorera hanze ya kiliziya, ubwo rwa rukundo ntarwo, ntabwo uri umugatolika. Tukagira imiryango ya Gisiyo Gatolika ikorera muri kiliziya, yerera imbuto kiliziya, ifasha kiliziya, iteza imbere kiliziya. Mbese tukaba abana b'umubyeyi umwe, twonka kwibere rimwe. Tuvuge ngo ufite utwaye uhereranye hariya, kiliziya ntakivuze, abasaseridoti ntacyo bavuze, musenyeri ntacyo avuze, uba wavuye muri kiliziya, ntuba ukiri umugatolika. Ntabwo uba ukiri umugatolika, kuba wabuze urukundo. Shitani yije itubuza urukundo. Niyo itubeshye ngo ni Yezu, ntishobora kwemera ko tugira urwo rukundo. Ngo mve kudashaka kujya mu ijuru wenyine. Ushakisha uburyo niba uharanira kujya mu ijuru, ariko na mugenzi wawe wamufata akaboko mukajyana, wamukura mu kibi. Iyo niyo gatolika. Ukamwarura mu kibi, ukamubwira uti iki ni kibi, kireke tujye mu ijuru. Uramenye sinshaka kugusiga. Ugashinga umuryango wa Gisiyo Gatolika, ugahamagara abantu muze twitagatifuze. Kandi ya miryango ya Gisiyo Gatolika ikuzuzanya. Ntushake kuvuga ngo umuryango wa Gisiyo Gatolika urimo iruta indi cyangwa se niziye. Oya, burya imiryango ya Gisiyo Gatolika rero mbasetse bijyana n'ingabire. Burya iyo ushinga umuryango wa Gisiyo Gatolika, hari ingabire bigukirigita. Ibyo ni ibanga ndimo mbamenera. Nayo ya ngabire igukirigita, iyo uwushinze abafite izo ngabire zisa niyo yawe, bose baraza mugahurira kugira ngo ya ngabire ikore. Ariko ikore yubaka kiliziya, ntikore yubaka wowe, ikore yubaka kiliziya. Rwa rukundo rugahamagara hirya no hino, abandi bakaza mukunga ubumwe. Ariyo nkingi ya kabiri ya mwikorezi, niyo tugiye kureba. Ubumwe ni nayo mpamvu mu bakarismatike tugira umunsi w'ubumwe. Ariko n'indi miryango ya Gisiyo Gatolika ntekereza yuko igira umunsi w'ubumwe. No mu muryango dukunde kiliziya nabwo tugira umunsi w'ubumwe. Ko ngiye mba mu miryango ibiri icyarimwe, kandi yose imfitiye akamaro, kandi yose ndayikunda. Narerewe muri karismatike, imbaraga karismatike yampaye nizo zatumye mfatanije n'abandi bavandimwe dushinga umuryango dukunde kiliziya, kugira ngo duhamagarire abantu gukunda kiliziya. Ko hari abantu ba muri kiliziya batayikunda, biteye agahinda. Ubwo subirimo kwirangwa n'urukundo. Niba utayikunda suri muri kiliziya. Mba mu miryango ibiri, kandi yose ndayikunda, kandi yose ndayikorera kubera rwa rukundo.
turebe rero ubwo bumwe mu ivanjiri ntagatifu ya Yezu Kristo uko yanditswe na mutagatifu Yohani umutwe wa 17 kuva ku murongo wa 6 kugeza kwa 26. muri hangana ni birebire ariko kubera urukundo muri hangana. Umurongo wa 6 kugeza kwa 26. Namamaje izina ryawe mu bantu wampaye ubakuye munsi, barabawe maze urabampa, nabo bubaha ijambo ryawe. Ahantu ndagira ngo tuharebeho gato. Namamaje izina ryawe mu bantu wampaye ubakuye ku isi, barabawe maze urabampa. Niyangabire nahoze mbabwira, utangira kuyikoresha abafite isani yawe nabo bakaza mukibumbira hamwe, barabawe maze urabampa. Iyo miryango yose umuryango urimo kuko wahamagawaho, ni Yezu wahakohereje, ni Imana yahakohereje. Barabawe maze urabampa, nabo bubaha ijambo ryawe. Urumva Yezu ko atavuga ngo ijambo ryanjye, bubaha ijambo ryawe kuko arabwira se. Nkuko natwe abo duhamagaye babaje bakurikiye Yezu, ntabwo ari twe babaje bakurikiye. Ubu bamenye ko ibyo wampaye byose ari wowe biturukaho, kuko nababwiye amagambo wambwiye maze barayakira, maze bamenyeraho by'ukuri ko ngukomokaho, kandi bemera ko ari wowe wantumye. Ubu nibo nsabira, sinsabira isi, ahubwo ndasabira abo wampaye kuko barabawe. Iyi ni inshingano y'umuyobozi w'umuryango wa Gisiyo Gatolika uwo ari we wese, gusabira ab'Imana yamwohereje ngo bafatanye ubutumwa. Kandi rero ibyanjye byose ni ibyawe, n'ibyawe byose bikaba ibyanjye, maze ngaherwa ikuzo muri bo. Ibi nawe ushatse wabivuga kuko uri umwana w'Imana erega. Ibyanjye byose ni ibyawe, n'ibyawe bikaba ibyanjye. Yezu nawe aratwereka ati ngaherwa ikuzo muri bo, barabawe maze urabampa. Ubu rero sinkiri munsi, ariko bo bayirimo. Genje ngusanga dawe nyir'ubutagatifu, abo wampaye bakomeresha izina ryawe kugira ngo babe umwe nkatwe. Igihe nari kumwe nabo, abo wampaye narabaragiye mu izina ryawe, narabakomeje, ntihagira n'umwe muri bo nzimiza, kereka umwana nyagucibwa, kugira ngo ibyanditswe byuzuzwe. Narabakomeje, sinagira n'umwe nzimiza, keretse umwana nyagucibwa, kugira ngo ibyanditswe byuzuzwe. Ibi biradukurikirana no mu miryango ya Gisiyo Gatolika hose. Aba bantu basangamo batumva, wagira ngo bazanywe no kuyisenya. Ba Yuda baba barimo, ariko tujye tubasabira. Ariko igihe batunaniye, nta kundi twagira uretse kubwira uwabaduhaye yuko yatunaniye, batunaniye, ariko tubasabire. Yezu aravuga ati sinsabira isi, ndasabira abo wampaye. Mwumve Yezu azi gutandukanya isi na kiliziya. Isi na kiliziya biratandukanye. Uburenje ngusanga, kandi bimbivuze nkiri munsi, kugira ngo bankeshe kwigiramo ibyishimo bisendereye. Nabagejeho ijambo ryawe, maze isi irabanga, kuko atari ab'isi, nk'uko nanjye ntari uw'isi.
bavandimwe, iki kintu kirakomeye. Abemera Yezu Kristu, abari muri kiliziya imwe itunganye gatolika, si ab'isi, nk'uko na nyirayo atari uw'isi. Bari ku isi ariko ari ab'ijuru. Nabwiye ko kiliziya ni ubwami bwa Kristu. Isi rero tuba turasana nayo. Singusabye kubakura ku isi, ahubwo ndagira ngo ubarinde ikibi. Si ab'isi nk'uko nanjye ntari uw'isi. Batagatifurize mu kuri. Ijambo ryawe ni ukuri. Nk'uko wantumye munsi, nanjye niko nabatumye ku isi. Nk'uko wantumye munsi, nanjye niko nabatumye ku isi. Wumve kuri ku isi ufite ubutumwa. Ntabwo uri ku isi kuri hazari, kuri tombora. Uri ku isi ufite ubutumwa. Ese urabukora? Uko wantumye ku isi niko nabatumye ku isi. Niba uri umugatolika ufite ubutumwa ku isi, ese urabukora? Uko wantumye ku isi nanjye niko nabatumye ku isi. Kandi ndakwiyeguriye ubwanjye ari bongirira, kugira ngo nabo babe abakwiyeguriye mu kuri. Yezu yiyeguriye Imana Data ari twagirira, kugira ngo natwe tube tuyeguriye mu kuri, abamwemera bose. Agakomeza ati, si bo bonyine nsabira, ahubwo ndasabira n'abazanyemera babikesha ijambo ryabo, kugira ngo bose babe umwe. Yezu yarabizi ko ababwira bari imbere ye igihe cyari kuzagera iyi si bakayivaho, ariko akavuga ati, ndabasabira n'abazanyemera babikesha ijambo ryabo. Ubu Yezu turamwemera tubikesha ijambo ry'abatubanjirije. Urumva ko natwe twinjiye muri bwa bumwe, twinjiyemo. Yezu yasize atwinjijemo ku buryo utakwibaza. Hari abajya bibaza ngo none se nk'uko yabwiraga Yohani, igihe nyine Yohani yamubwira ati dore nyoko, nk'uko yabwiraga Yohani se namwe mu birori ba Yohani. Kandi ubona Yezu yaratwinjijemo. Yatwinjije muri bwa bumwe. Kugira ngo bose babe umwe. Ahantu harakomeye hatega ugutwi. Kugira ngo bose babe umwe, nk'uko wowe dawe uri muri nge, nanjye nkaba muri wowe, ndasaba ko nabo bunga ubumwe muri twe, kugira ngo isi imenye ko ari wowe wantumye. Nk'uko Yezu ari muri Data, nk'uko Data ari muri Yezu, na Yezu akaba muri twe, arasaba ko natwe twunga ubumwe muri bo. Imana Data ikaba muri Yezu. Aho hantu hatega ugutwi wumve, uze kumbwira ikivamo, uze kumbwira ikivamo. Imana Data iri muri Yezu, Yezu nawe ari muri wowe. Ntumuhabwa muri Ukaristiya, ntumuhabwa. Tugeze ahakomeye. Imana Data iri muri Yezu, Yezu nawe ari muri wowe. Kandi mu isakaramentu ryo gukomezwa wahawe Roho Mutagatifu, uwasanzwe agutuyemo. Ni ukuvuga ngo ubutatu butagatifu buri muri wowe. Yampaye nka rero, ubaye iki ubwo wowe? Nsubiza niba unteze amatwi. Niba ubutatu butagatifu buri muri wowe, ubwo wowe ubaye iki? Niba utacyumva reka nkikubwira uko Yezu yakivuze. Kugira ngo babe umwe nk'uko natwe turi umwe, mbe muri bo nawe ube muri nge, kugira ngo bagere ku bumwe bushyitse, maze isi imenye ko wantumye, kandi ko wabakunze nk'uko wankunze. Dawe, ndashaka ko aho ndi abo wampaye nabo bazahaba,
tuzaha abana kugira ngo babone ikuzo ryawe wampaye kuko wankunze isi itararemwa. Dawe w'intungane, isi ntiyakumenye ariko njye narakumenye, n'aba kandi bamenye ko ari wowe wantumye. Nabamenyesheje izina ryawe kandi nabamenyesheje izina ryawe kandi nzakomeza kuri bamenyesha. Ntabwo yarangije, nzakomeza kuri bamenyesha kuko n'uyu munsi muri kiliziya ye niwe ukomeza kutumenyesha izina rya Data, kugira ngo urukundo wankunze rubabemo nanjye kandi mbabemo. Kugira ngo urukundo wankunze rubabemo, tugarutse kuri rya tegeko nshinga ry'urukundo, kugira ngo urukundo wankunze rubabemo kandi nanjye mbabemo. Umbemo nanjye mbabemo, bagere ku bumwe bushyitsi. Ng'umugatolika n'uwo Yezu arimo, ubwo n'Imana Data ibimurimo, na Roho Mutagatifu yahawe mu gukomezwa akaba murimo, akunga ubumwe n'abandi bagatolika. Umuntu uzana amacakubiri muri kiliziya, mu muryango wa Gisiyo Gatolika, ntabwo ari umugatolika. Oya, ntabwo ari umugatolika, ntabwo ari umugatolika, ntabwo ari umugatolika. Ndabisubiramo, n'imbere y'ubutabera bw'Imana nzabisubiramo, ntabwo ari umugatolika. Nugera imbere y'ubutabera bw'Imana buzagusubiza ko utabaye umugatolika. Kubiranga umugatolika turabyumvise, ni urukundo n'ubumwe. Nuko Imana Data ibiri muri Yezu, Yezu nawe akaba kurimo, nawe ukunga ubumwe n'abana b'Imana. Niba uzana amacakubiri nturi umugatolika. Icyo cyo nushaka ugisibe, ubihindure. Sinkubwiye ngo uve mugende, ariko ubihindure. Uvuga uti uzi ko imyaka 40 maze muri kiliziya ntari umugatolika? Uzi ko imyaka maze 20 muri kiliziya ntari umugatolika? Uzi ko imyaka 5 maze muri kiliziya ntari umugatolika? Yewe ngiye kuba umugatolika. Ibimenyetso by'umugatolika ni urukundo, ni ubumwe. Nibyo bimenyetso, nibyo Yezu yaturaze. Nta kindi kirenze ibyo. Ibindi uzazana aho uzabikura ntabwo mpazi, ariko ibyo nibyo Yezu yaturaze. Izo rero nizo nkingi mwikorezi za kiliziya. Inkingi mwikorezi za kiliziya imwe itunganye gatolika yashinzwe na Yezu Kristu ku ntumwa 12, ikaba ubwami bw'Imana ku isi. Ntabwo uzaba mu bwami bw'Imana mu ijuru utarabubayemo ku isi. Ntabwo uzinjira mu bwami bw'Imana utanyuze mu isukuriro ryayo ngo usukurwe. Reka rero dukomeze tureba kiliziya y'abatsinze, uko dukomeze tureba uko za kiliziya zigenda zuzuzanya. Kiliziya y'abatsinze isabira kiliziya ikiri ku rugamba hano ku isi. Irarasana, ikabisabirwa na kiliziya y'abatsinze. Kiliziya ikiri ku rugamba isabira kiliziya iri mu isukuriro. Isukurwa, ko nibisukurwa nta kindi yakora. Isukurwa n'ayo masengesho yacu twohereza buri munsi. Mujye mwibuka gusabira roho zo mu purgatori, mujye mubyibuka. Erega muba muziguriza, kuko muzisabira iyo zivuyemo zikajya mu ijuru
namwe zitangira kubasabira. Ni bwa bumwe nyine bwa kiliziya twuzuzanya. Uyu munsi buri muzisabira ziri muri purgatori, zagera mu ijuru nazo zikatangira kugusabira. Erega niko gatuma tuvuga. Biyo mvuga gutya, buri gihe mba nibuka Jean Claude twabanye, twakoranye ubutumwa, yatashye muri jenoside, ariko n'uyu munsi nemeza ko ari unsabira. Kubera ubucuti twari dufitanye, ntabwo ashobora kunyibagirwa. Ntabwo yanyibagirwa. Ko abazimu se bajya mu bapfumu bakabafasha. Ni gute umutagatifu ataza gufasha undi witagatifuza? Erega nibyo. Ko abazimu bajya gufasha abapfumu kuragura, gufasha abarozi kuroga, gufasha abajura kwiba, gufasha abasambanyi gusambana, gufasha abandi gukora ibibi, niko abatagatifu bo mu ijuru nabo baza kudufasha kwitagatifuza. Iyo tubiyambaje baraza bakadufasha. Ndibuka rimwe, burya abatagatifu tuba turi kumwe, ntukanabishidikanye. Rimwe twari twakubise kase kibi katuzengereje, turakubita, karatuzengereza, ngiye kumva numva karatatse. Ngo ayiwewe, ngo Paulo mutagatifu inshuti yawe aranyishe sha, ngo Paulo mutagatifu inshuti yawe aranyishe, ngo Paulo mutagatifu inshuti yawe aranyishe. Ndaseka ndavuga ntihagarasha kuvuna umuheto wari wanzengereje, wari wantesheje umutwe, buretse wumve. Sibyo? Ntabwo nari mbizi ko Paulo mutagatifu ari. Hako kubera ko Paulo mutagatifu ari inshuti yanjye, ko Paulo mutagatifu ni inshuti yanjye. Nyine nukuvuga ko aho ndi nawe bahari. Iyo hagize igishaka kugira arantabara, none si byose. Ariko murakina sha. Kiliziya rero ikiri ku rugamba igasabira kiliziya muri purgatori. Noneho kiliziya iri muri purgatori, iyo igeze mu ijuru nayo itangira gusabira kiliziya iri ku rugamba ku isi. Ni sheni idashobora gucika. Ngiyi impamvu sekibi idashobora gushobora kiliziya bibaho. Ntibibaho. Ntuzanabitekereze, ntuzanabirote. Izagize ihondeho umutwe, itembagare hariya. Irayijegeza, yagira ngo igiye kuyihirika, ijuru rikaba riramanutse. Wajya kubona ukabona kiliziya yongeye ibaye umutamenwa. Byagiye bibaho sabaza amateka ya kiliziya ntimubizi. Kwara mwarebaga n'amaso mukavuga muti noneho kiliziya irarunduye. Wajya kubona yajya guhaguruka, wenda icyo nibuka mu gihe cyanjye ni charismatique ivuka. Abantu n'ubundi babonaga kiliziya yatangiye kujegera, ariko charismatique iravuka ikubita mu ndi muriro, ubona kiliziya irongeye ibaye umutamenwa. Nubu hari abarimo bibaza ngo kiliziya igeze kurenga bigize gute. Hari uwamuhamagaye ejo bundi uba mu Bubiligi tuvugana, ambwira ati ujya mu misa ugasanga harimo abaje mu ngendo, muri pererenage, barimo bafotora, bagira gute, bitemberera, bari mu butembere, kandi misa nayo irimo abantu babariye ku ntoki. Urumva? Ubibonye gutyo wakwibwira uti kiliziya irarunduye iragiye. Umunsi yahagurutse se uzamenye uko bigenze. Ntabwo wabimenye. Uzaje kubona ubone irahagurutse. Kuko Yezu yavuze ko ububasha bw'ikuzimu butazayitsinda, kandi Yezu ntabeshya, ntiyibeshya, ntanavuguruzwa. Izi kiliziya rero uko ari eshatu zigenda navuga ngo zinyuranwamo, zisobekeranye ku buryo ukuntu zisobekeranye, wenda abafite ubuhanga buhanitse ndabasabye bazabisobanurira abantu. Ubwanjye ntabwo buhanitse, ariko bazagende basobanurira abantu urwo rusobekerane rwa kiliziya. Rwa kiliziya irasobekeranye, ntabwo reka noye kubitindaho kuko ntashobora no kubisobanura, ko nababwiye ko nabo nita abahanga ntabwo nzi ko bayisobanura. Irasobekeranye, ntabwo mbizi,
ariko wenda barahari, ariko si impamya ko bayisobanura ukwiri, ko kiliziya ubwayo niyobera. Reka rero turebe kiliziya y'abatsinze iri mu ijuru mu Byahishuwe umutwe wa 7 kuva ku murongo wa 9 kugeza ku wa 17. Ibyahishuwe umutwe wa 7 kuva ku murongo wa 9 kugeza 17. Utega amatwi neza. Nyuma y'ibyo ni ibyahishuriwe Yohani. Ibyahishuriwe Yohani, ibyahishuriwe intumwa Yohani, yabihishuriwe na Yezu Kristo igihe Yohani yari mu kirwa cya Patimosi. Nyuma y'ibyo mbona imbaga nyamwinshi y'abantu umuntu atashobora kubarura, iturutse mu mahanga yose, mu miryango yose, mu bihugu byose no mu ndimi zose. Bari bahagaze imbere y'intebe y'ubwami n'imbere ya ntama, bambaye amakanzu yererana kandi bafashe imikindo mu ntoki. Bakavuga mu ijwi riranguruye bati, ubucunguzi n'ubw'Imana yacu yicaye ku ntebe y'ubwami bukaba n'ubwa ntama. Nuko abamarayika bose bari bakikije intebe y'ubwami hamwe n'ababakambwe na bya binyabuzima 4 bagwa bubitse uruhanga ku butaka imbere y'intebe y'ubwami, maze basenga Imana bavuga bati, Amen. Ibisingizo, ikuzo, ubuhanga, ishimwe, icyubahiro, imbaraga n'ububasha ni iby'Imana yacu, uko ibihe bizahora bisimburana iteka. Amen. Umwe muri abo bakambwe afata ijambo maze arambaza ati, aba bantu baturutse he? Amakanzu, aba bantu, murambabarira gato, aba bantu bambaye amakanzu yererana ni bande kandi baturutse he? Ndamusubiza nti, shobuja niwe wabimenya. Nawe arambwira ati, aba bantu, nawe arambwira ati, aba bantu, aba bavuye mu magorwa akazi, bameshe amakanzu yabo, berezwa mu maraso ya ntama. Niyo mpamvu bahagaze imbere y'intebe y'ubwami bw'Imana, bakayiha icyubahiro amanywa n'ijoro mu ngoro yayo, maze uwicaye ku ntebe y'ubwami akazabugamisha mu ihema rye. Ntibazasonza ukundi kandi ntibazagira inyota ukundi, mbese ndetse n'izuba n'icyokere cyaryo ntibizabageraho ukundi, kuko ntama uri rwagati mu bwami, nta muri bwagati mu bwami, azababera umushumba, akazabashora ku mariba y'amazi y'ubugingo. Nuko Imana ikazahanagura icyitwa amarira cyose ku maso yabo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Ngiyi kiliziya y'abatsinze, abatagatifu baturutse mu mpande zose z'isi, mu ndimi zose, mu bihugu byose, batsinze urugamba
bamesa amakanzu yabo mu maraso ya ntama, banyura mu isukuriro, ntama arabasukura, binjira mu ngoma y'ijuru. Ngiyi kiliziya y'abatsinze. Aba nibo badusabira, aba nibo baza kudufasha urugamba. Tuzatsindwa bigenze biti? Niba dufite imbaga itabarika ingana gutya yatsinze, tukaba twunze ubumwe nayo, tuzatsindwa bigenze gute? Keretse niba utabiyambaza, niba udafite intego yo kugera ikirenge mu cyabo. Ndagira ngo nkwibutse ko abo batabara ni abafite intego yo kugera ikirenge mu cyabo. Sabisi, Yezu yavuze ngo sinsabira isi. Aba nabo ntibatabara ab'isi, batabara biyemeje kugera ikirenge mu cyabo. Ndibuka umunsi umwe ndimo ndwana na Kasekibi, niko kambwiye ukuntu baza kudutabara. Nigeze kubibabwira, niho namenye nyine za Sekibi ziba mu kirere, zanze gukurikira Rusiferi. None bivuga ko baza kudutabara bakabanyuraho, ngo baba bifashe gutya, bagenda bavuga ijambo rimwe gusa. Umve babandi bahora baseka ngo duhora dusubira mu masengesho amwe. Bavuga ijambo rimwe gusa: Nyirubutagatifu, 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 Nyirubutagatifu. Bakaza bakadutabara, bagasubirayo n'ubundi bavuga rya jambo: Nyirubutagatifu, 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 Nyirubutagatifu. Niryo ryonyine. Ariko usanga abantu bavuga twirirwa dusubira muri za ndakuramutsa Mariya, muri za dawe uri mu ijuru. Ubwo sabo mu ijuru ko bahora basubira muri Nyirubutagatifu amanywa nijoro. Twebwe gusubira muri za ndakuramutsa Mariya na za dawe uri mu ijuru bidutwaye iki? Twunze ubumwe n'abatagatifu, dufite imbaga itabarika idusabira, dutera intambwe. Ngiyi kiliziya y'abatsinze. Nashatse kugenda nerekana imirongo, ko ndabizi abagatolika mufite ibyago, ntabwo mujya musoma Bibiliya. Ukaba ufite Bibiliya, warayiguza amafaranga yawe, Imana yaraguhaye amahirwe yo kwiga, warangiza Bibiliya ikaba mu kabati, abantu bakirirwa bakuyobya, bagusomera uturongo bijyanye naho bashaka kukujyana, bagusomera akarongo. Dore warayobye, dore uko aka karongo kavuga. Akarongo si Bibiliya. Bibiliya ni igitabo, kandi Bibiliya yanditswe na kiliziya. Bagusomera akarongo uri umugatolika kubera iki? Wayifasha ukisomera. Ikikuyoboye ukabaza umusaseridoti ko tubafite, kamwaza utese ko ibintu abisomye simbyumve, ariko wabisomye. Niyo mpamvu rero nagiye nshyiraho imirongo, kugira ngo n'ejo uwo muzabibwira nababaza ngo byanditse he, byibura muzahamwereke. Ku iyo ndwara turayirwaye yo kudasoma Bibiliya abagatolika, kandi ni indwara mbi, kandi iyi ndwara idakiza irica. Irica, izabica. Tugiye kureba rero kiliziya iri ku rugamba, ariyo twebwe turimo, jyewe nawe n'abandi bagatolika. Kiliziya iri ku rugamba turayisanga mu ivanjiri. Oya, tugiye kureba iri mu isukuriro. Iri ku rugamba ntabwo turayigeraho. Tugiye kureba kiliziya iri mu isukuriro, turayisanga mu ivanjiri ya Yohani, umutwe wa 15, umurongo wa 18 kugeza 21. Kiliziya iri mu isukuriro. Ivanjiri ya Yohani, umutwe wa 15, umurongo wa 18 kugeza 21. Ivanjiri ya Yohani, umutwe wa 15, Yohani 15, Yohani 15,
umurongo wa 18 kugeza 21. Umurongo wa 18 kugeza 21 iravuga iti, isi nibazira muzamenye ko ari jye yabanje kwanga. Iyo muba ab'isi, isi yakunze ikiri icyayo, ariko kuko mutari ab'isi kandi nkaba narabatoye mbakura mu isi, nicyo isi zabaziza. Mwibuke ijambo nababwiye ko nta mugaragu uruta shebuja. Niba barantoteje namwe bazabatoteza. Niba barubashye amagambo yanjye n'ayanyu bazayubaha. Ibyo byose bazabibagirira babaza izina ryanjye, kuko batazi uwantumye. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Yesu aravuga ati, niba baranyubashye namwe bazabubaha, niba barantoteje namwe bazabatoteza. Kiliziya yo ku isi rero ihora mu bitotezo. Nigeze kubwira abantu barimo bavuga ibibi bya Kiliziya, batuka Kiliziya, bavuga ukuntu Kiliziya yayobye. Narababwiye ngo umunsi numvise ku isi Kiliziya bayiha amashyi bakayita intungane, nzarara nyivuyemo. Kwizaba itakiri Kiliziya ya Yezu. Yezu nta mashyi bamuhaye, Yezu baramututse, Yezu baramutoteze, Yezu bamwise Berizebuli, umutware w'amashitani. Harajya papa bamututse, bamwise ngo afite amahembe, ngo papa ni inyamaswa, ngo nibiki. Ntoze niba baratutse shebuja, kuki we batamutuka? Ngo umwambari w'umwana agenda nka shebuja. Niko mu Kinyarwanda duca umugani. Ubundi tukongera tugaca umugani ngo imfizi y'intama ikondagaza nka se. Abatoya ko mwari mukazi muzangurire ndakabibiye. Ngo imfizi y'intama ikondagaza nka se, nta rutugu rukura ngo rusumbe ijosi. Yezu aratubwira ati, niba barantoteje namwe bazabatoteza. Niba baranyise Berizebuli mwebwe bazabita iki? Niba Yezu baramwise umutware w'amashitani, kuvuga ko papa ari shitani bivuze iki? Ahubwo niba tabivuga nibwo nicyo kibazo. Nicyo kibazo. Gerero nicyo gihe nabwiye abantu, umunsi Kiliziya mwayivuze neza mukayiha amashyi, nzarara nyivuyemo. Ko ntizabikira Kiliziya ya Yezu. Yezu yaranzwe n'ibitotezo, Kiliziya ye kuva yashingwa yaranzwe n'ibitotezo. Ngiyi rero Kiliziya iri ku rugamba, iratotezwa, iratukwa. Kiliziya ntizira gutotezwa, izira gusenyuka. Kiliziya ntizira gutotezwa, izira gusenyuka. Gutotezwa izatotezwa kugeza igihe isi izarangirira. Ni Yezu wabitubwiye. Ndongera mbasubiremo wa mugani mpora mbacira kugira ngo abato mufate. Uruzi rusumira ku mabuye, amenyo amerera ku majigo, igikuru kigira gikuru cyacyo. Mukuru wacu ni Yezu Kristo yaratotejwe, natwe barumuna be ntabwo tugomba guhunga ibitotezo. Tugomba kubyakira nk'uko we byakiriye. Kiliziya bayitutse nyivuyemo, ahubwo uratuma nyishingamo imizi. Ntazayivamo. Yezu se ko bamututse. Bavandimwe, iyo ni Kiliziya iri ku rugamba. Urugamba iriho ni ibitotezo, kuko igihe ivuga iti iki ni kibi, iki ni icyaha, ba bandi bagitsimbarayeho nta kuntu batazayitoteza.
nivuga iti muravuga ivanjiri nabi dore n'igihe wayanditse ibi bintu bivugwa gutya, ba bandi ntibazabura kuyitoteza. Ivanjiri n'igihe wayanditse dore uko igomba kuvugwa, bati vuga uvuye ibyo birashaje. Bya bindi bya kiliziya, sinzi umubyeyi umwe wari wacyuje ubukwe, umwana we yari yashyingiwe mu idini ntavuze, noneho agezeyo uwigishaga ashimira abaririmbyi, ati nuko muraririmba, ati ni muri nk'aba gatolika baririmba nk'abapfushije. Umubyeyi yahise akubita amarira arasohoka arataha, kandi umwana we ariwe wakingiwe aho. Yahise ataha avuga ati ntabwo bajya gusebya umubyeyi wanjye ngo ntege amatwi. Kuko nyine uwo mubyeyi yari azi ko kiliziya iri mu itotezwa, nubwo yabashyingiye ariko azi ko batoteza umubyeyi we, kubera rwa rukundo rwa kiliziya nyine dukunda bose, si byose rukundo rwa kiliziya dukunda bose. Turebe rero kiliziya iri mu isukuriro. Oya niyo yamaye ntibiri kuncanga. Nageze kuri kiliziya iri ku rugamba. Muraza kumbabarira ubanza ndimo mbivangavanga. Kiliziya iri ku rugamba iratotezwa. Twabonye kiliziya y'abatsinze, tubonye kiliziya iri ku rugamba nabivanze. Nshobora kuba narabyanditse mbivanga, ariko Yeza Roho Mutagatifu araza kubivangura. Nimugire ubwoba, nawe ubwawe uraza kubyumva ubivangure. Reka turebe icyo Yezu atubwira mu ivanjiri ye yanditswe na Matayo, umutwe wa 5 ku murongo 21 kugeza 26. Ndebe yuko ariho Roho Mutagatifu ari bubivangurire, kuko jye nabivanze, ariko nta nicyo bitwaye kubivangavanga. Namwe muragenda mubivangura. Umutwe wa 5 umurongo wa 21 kugeza 26. Byari byo byose turahasanga kiliziya yo mu isukuriro. Iriya turangije niri ku rugamba ku isi. Turangije kiliziya iri ku rugamba, irwana, irasana n'ibibi, irasana n'ibyaha, irasana n'amanyanga, irasana n'amahugu, irasana na ruswa, irasana n'ubusambanyi n'ubujura n'ibibi byose. Ibyo byose nibyo kiliziya irasana nabyo. Iri ku rugamba. Tugiye kureba rero kiliziya iri mu isukuriro. Turayibona mu mutwe wa 5 w'ivanjiri yanditswe na Matayo, umurongo wa 21 tugeze 26. Mwumvise ko abakurambere babwiwe ngo ntuzice, kandi nihagira uwica azabibarizwa mu rubanza. Jye mbabwiye ko umuntu wese urakariye uwo bava inda imwe azabibarizwa mu rukiko. Naho nabwira uwo bava inda imwe ati gicucu, azabibarizwa mu nama nkuru. Namubwira ati uri umusazi, azishyurira mu nyenga y'umuriro. Nuko rero nujyana ituro ryawe imbere y'urutambiro, ukibuka ko uwo muva inda imwe mufitanye akantu, rekera ituro ryawe,
imbere y'urutambiro, ubanze ujye kwigorora n'uwo muva inda imwe, hanyuma ugaruke ubone guhereza ituro ryawe. Jya ugira ubwira bwo kwigorora n'uwo mwangana igihe mukiri mu rugendo, igihe mukiri kumwe mu nzira, kugira ngo ataguteza umucamanza akagushyikiriza umupolisi, ubwo ukaba uroshywe mu buroko. Mbikubwize ukuri, ntabwo uzavamo utishyuye byose kugeza ku giceri cya nyuma. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Yezu aratwereka ko hano ku isi turi mu rugendo, akatubwira ati nuramuka ubwiye umuvandimwe uturi igicucu, kanongere mbirebe, umuva inda imwe, njye mbabwiye ko umuntu wese urakarira uwo bava inda imwe azabibarizwa mu rukiko. Umuntu wese urakarira umuvandimwe azabibarizwa mu rukiko. Abavandimwe Yezu atubwira murabibuka, ba bandi bunze ubumwe nawe, barumunabi, arimo arahanura barumunabi. Nk'uko mu muryango nyarwanda kera twari dufite inshingano k'umukuru mu bana ari we wabahanuraga ibimunaniye, akaba ari byo ageza kuri se cyangwa kuri nyina, ariko ibyinshi byakemurwaga hagati y'abana. Umwana mukuru yari afite iyo nshingano. Na Yezu rero nicyo atubwira ati nurakari umuvandimwe uzabibarizwa mu rukiko. Naho numubwira umuvandimwe uti gicucu, uzabibarizwa mu nama nkuru. Numubwira uti uri umusazi, uzishyurira mu nyenga y'umuriro. Kirakomeye. Birakaze. Kontrola ururimi rwawe muvandi, kontrola ko ibyo uvuga bizagukiza cyangwa bikwice. Kontrola ururimi rwawe, ibyo uvuga bya buri munsi. Niba wita abantu abasazi, uzabibarizwa mu nyenga y'umuriro. Ariko akatugira inama ati niba ugiye guhereza ituro ryawe ahantu harakomeye, ukagera imbere y'urutambiro, ukibuka ko hari umuvandimwe mufitanye akantu, ubanza usubireyo wigorore nawe ubone kuzohereza ituro ryawe. Yezu icyo atwigisha ni ugutegura igitambo cya misa. Mwibuke ko ku cyumweru tuba twagiye gutura ituro ryo gushimira Imana. Misa bivuga gushimira, misa ntagatifu bivuga gushimira. Tuba twagiye gushimira Imana. Kiliziya nyayo tuzayibona mu kiganiro gitaha, niyo mu rugo. Ya kiliziya yo mu rugo imaze iminsi isingiza Imana aho mu rugo, yiga ijambo ry'Imana, iganira ku ijambo ry'Imana, isangira ibya roho n'iby'umubiri. Ku cyumweru igahagurukira rimwe ikajya gutura ituro ryo gushimira. Niba atari ibyo, misa nta kizakumarira. Muri icyo gihe rero cyo gutegura, wagombye kureba utari ko uyu munsi ari kuwa kane, ari kuwa gatanu, ku cyumweru nkaba nzajya gushimira, nta muvandimwe dufitanye akantu. Ukabanza ukigorora nawe mbere yo kujya imbere ya ritari ugiye gushimira no guhabwa Yezu. Ubanze wigorore nawe, kuko Yezu aratubwira ati nutigorora nawe mukiri mu nzira mugenda. Hano ku isi turi mu nzira, turimo turagenda. Buryo uko umunsi ushira uba wata n'intambwe ubuteye. Iyo umunsi ushize ubuteye indi ntambwe ugenda, urya munsi ntuzagaruka. Yezu aratubwira ati jya ugira ubwira bwo kwiyunga n'uwo mwangana mukiri mu rugendo.
uko umunsi ushira rero ni intambwe uba uteye, kandi iyo ntambwe ntabwo izagaruka. uko ushira utera intambwe kuko turi mu rugendo, turagenda. Nubwo twibwira ko tutagenda, ariko turagenda. Uko umunsi ushira hari intambwe uba uteye muri rwa rugendo rwo kuva hano ku isi. Yezu rero akatubwira ati nutigorora n'uwo mwangana. Mubyumve neza, ndongera mbisubiramo mbisome. Aravuga ngo jya ugira ubwira bwo kwiyunga n'uwo mwangana igihe mukiri kumwe mu nzira, kugira ngo ataguteza umucamanza akagushyikiriza umupolisi, ubwo ukaboroshywe mu buroko. Mbikubwira ukuri, ntabwo uzava mutishyuye byose kugeza ku giceri cya nyuma. Jya ugira ubwira sinzi abakiri batoye niba babyumva neza. Ubwira ni umwete ni ugukora ikintu vuba, gukora nibakwe, kwihuta. Avuga rero ati jya ugira umwete, wihutishe kwigorora n'uwo mwangana mukiri mu nzira mugenda, urugendo rutararangira. Kuko nirurangira utigoroye n'uwo mwangana, wa wundi mwangana azagushyikiriza umucamanza, azakugeza mu rukiko. Ibyo bizakujyana mu rukiko. Kanongere nsome neza, ntaza kuvuga ibyanjye. Jya ugira ubwira bwo kwiyunga n'uwo mwangana igihe mukiri kumwe mu nzira, kugira ngo ataguteza umucamanza. Kwiyunga n'uwo mwangana igihe mukiri kumwe mu nzira. Aha turi ni mu nzira, turagenda. Uko umunsi ushira n'intambwe uba uteye ugenda, kandi iyo ntambwe ntizagaruka, kuko wa munsi ntuzagaruka. Uragenda, nanjye ndagenda, n'undi aragenda. Iyunge rero n'uwo mwangana kandi muri mu rugendo. Ko nutiyunga nawe, nugera mu butabera bw'Imana, bya bindi rwa rwango wajyanye nirwo ruzagushyikiriza umucamanza. Umucamanza aguhereza umupolisi akujyane mu nzu y'imbohe, ntuzava mutishyuye kugeza ku ikuta rya nyuma. Ndagira ngo mbibutse ko Yezu atwigisha iby'ijuru. Ntabwo umucamanza atubwira ari uwa hano ku isi, nta nubwo umupolisi atubwira ari uwa hano ku isi, nta nubwo inzu y'imbohe atubwira ari iya hano ku isi. Umucamanza ni ubwe, kuko niwe mucamanza uzaducira urubanza. Umusirikare azagushyikiriza, umupolisi azagushyikiriza ni umumarayika ubishinzwe, akujyane mu nzu y'imbohe, ntuzavamo utishyuye kugeza ku ikuta rya nyuma. Iyo nzu y'imbohe niyo purigatori. Mu nzu y'imbohe, abumvise ubuhamya bwa Eric mwumvise ko yaraboshye. We yarabohewe mu muriro, mu nyenga. Ariko muri purigatori naho, nubwo ari mu isukuriro, ariko tuba dufunze. Naho ni nko mu muriro, ni umuriro muto. Aho umuriro wo muri purigatori utandukaniye n'umuriro wo mu nyenga, nuko muri purigatori uba ufite icyizere cyo kuzavamo. Ariko mu nyenga aho biba byarangiye, ikuzimu biba byarangiye. Hari inyenga, ari purigatori, inyenga n'ikuzimu. Nabyo mujye mumenya kubitandukanya, inyenga n'ikuzimu. Ukuvuga ngo rero twari dukwiriye kujya twisuzuma mbere yo kujya mu gitambo cya misa. Kwavuga utese ko ngiye gutura ituro ryo gushimira Imana, ibisingizo byo gushimira Imana, nta muntu dufitanye akantu, nta muntu dufitanye ikibazo.
ukabanza ugakemura icyo, noneho ku cyumweru ukazahereza ituro ryawe wishimye. Njya ntungurwa n'abantu bambwira ngo bamara ukwezi, bamara amezi, bamara umwaka n'imyaka badahabwa penetensiya. Nkibaza uwo muntu kandi ngo bajya mu misa bagakora n'amahano, icyo nita amahano, ucyumve nk'amahano. Guhazwa udahabwa penetensiya ni amahano, kandi ni wowe uyikoreye, ni wowe azakoraho. Kiliziya bitubwira buri gihe, bahora babituririmbira muri ratasiyoni ngo ahabwa abeza n'ababi. Ababi ariko nibo birobanura, ababi bagahabwa urupfu, abeza bagahabwa ubugingo. Ikintu rero kizakubwira ko wapfuye uhora uhabwa urupfu, ngiye kuguha ikimenyetso uzisuzume urebe kuri muzima cyangwa ko wapfuye. Ikizakubwira ko uhabwa ubugingo cyangwa urupfu, reka mbere ku rupfu. Iyo umuntu ajya kurwara, ajya gupfa, kenshi ararwara iyo atari impanuka. Iyo atari impanuka ararwara. Duhere ku ndwara y'umubiri. Kubigeze barwara malariya babyumva kurushaho. Kuko impamvu mvuga malariya nuko nanjye nayirwaye kenshi. Za musitikeri zitaraza, ibiki bitaraza, dora kuri za kimagise na za kororokine na za byinshi ni byinshi baduhaga. Ndibuka hari ibyo twajya tuvangira mu icupa bya teburini, bya ibinini byinshi, noneho ukavangira mu icupa ku buryo buri gitondo uzajya unywa. Ku icyo gihe Kigali habaga imibu myinshi, ku buryo hafi ya buri gihe kugira ngo umuntu azamara ibyumweru biratarwaye malariya byabaga ari ikibazo. Iyo warwaraga malariya rero icyakubwira ko malariya yagufashe, ibiryo wakundaga byatangiraga kukunukira, ndetse umuntu yabikugize imbere ukaruka, kandi wari usanzwe ubikunda. Icyo gihe wamenya guti malariya yaje, ukiruka ujya kwa muganga. Nawe ikizakubwira ko roho yawe yarwaye, nubwo uhabwa ukarisitiya buri cyumweru, ikizakubwira ko uhabwa urupfu, uzatangira ubihirwe n'isengesho. Ubu udashobora gusenga wenyine, uheruka agasengesho ko ku kiliziya cyangwa ko mu ikoraniro, niba uba mu ikoraniro cyangwa mu muryango wa Gisiyo Gatolika. Ariko mu rugo udashobora kwicara wenyine ngo usenge. Nurangiza ubihirwe n'ijambo ry'Imana. Ushobora gusoma ibindi bitabo byose bibaho, ariko wabumbura Bibiliya ukagira ngo bagusutse urusenda mu maso. Amarira agatangira agakonkoboka, umutwe ugatangira ukakurya, intege zigacika ugatentebuka. Wayibumba ugafata ibindi bitabo ugasoma ukumva ntacyo bitwaye. Ibimenyetso ndimo nguha by'uburwayi, tega amatwi neza. Ndetse wakumva naho basoma ijambo ry'Imana, wajya no mu misa, padiri yatangira kwigisha ukumva urarambiwe. Isi ibi birarangira ryari ngo ni uriya mupadiri nawe yaranyobeye, arigisha ntarangiza, kuko nyine wabihiwe. Ijambo ry'Imana rirakubihira. Cyangwa no mu yandi makoraniro n'ahandi ujya, ijambo ry'Imana rikakubihira pe, kumva rirabihi, kandi ari byo biryo bya roho yawe. Uko ukomeza kurwara, iyo ndwara uyitindanye, utangira kubihirwa n'abantu. Wajya ureba umuntu kumva mu mutima wawe ngo dore uko gisa, ngo umva uko kivuga, dore uko giteye, abantu bakakubihira, ugatangira kurobanura abantu.
uba ugeze ku ndunduro yo gupfa. Kuko buri cyumweru uhabwa urupfu, abantu bakakubihira, ukageza naho wumva udashaka kwegera abantu, ugatangira kuba wenyine ukumva nibyo bishimishije. Kwegera abantu ukumva ni ikibazo, kujya mu ikoraniro ukumva ni ikibazo. Erega ukageza naho na misa uyireka, ugasigara kuri misa y'abapfuye, iyo kuri Pasika, y'abashyingiwe, y'ababatirishije bagutumiye, ubwo warangije gupfa. Ikindi kizakubwira ko wapfuye, ibyari bibi utangira kubyita byiza, ibyari byiza ukabyita bibi. Wajya mu biganiro by'amafuti ukumva wanezerewe, ariko ibyiza byose ukabihunga. Uba wapfuye, warunduye. Kubera yuko ujya guhabwa Yezu utiteguye, nta penitensiyo iheruka, ntaki, ukagenda upfa. Niyo mpamvu ubona za Buraya abakristo bapfuye barangiye bata. Abajyayo sindajyayo bavuga bati usanga udukecuru n'udusaza ari two turi mu kiliziya, ko abandi barapfuye, byararangiye, barapfuye. Natwe birimo biratwototera, birimo biraza. Ku cyumweru ukirirwa muri siporo, ukaba nibwo wabonye umwanya wa siporo, nibwo wabonye umwanya wo gusura abantu, nibwo wabonye umwanya wo gukora imirimo yo mu rugo. Ibya misa reka da, wapfuye nyine ubwo harangije. Erega umuntu harimo babiri. Hari umuntu utungwa n'ibiryo ibi bisanzwe, bijumba n'ibishyimbo, amafiriti n'inyama n'ibindi byose. Hari na muntu utungwa n'ijambo ry'Imana n'isengesho. Uwo mvuga upfa rero ni uwo muntu utungwa n'ijambo ry'Imana n'isengesho, kandi niwe muntu ugaburira ukamusiga, si umuntu. Uwo ni hawuzingi, ntabwo ari umuntu. Uwo ni hawuzingi, ejo bundi izashwanyagurika bayijugunye hariya mu, bayicukure muri metero ebyiri. Muntu utagaburiye, muntu wishwe na bwake, muntu wishwe n'amaga, ajye kuririra mu nyenga y'umuriro, ngo wagaburiye umubiri, ngo washimishije umubiri, ngo warishimishije. Uribeshya cyane, uraruhira ubusa, uraruhira ubusa. Kera bajya batubwira ngo ugorwa n'ubusa arara yijuse, ugorwa n'ubusa arara yijuse. Yezu rero akatubwira ati, umucamanza azaguha umupolisi, umupolisi akujyane mu nzu y'imbohe, ntuzishyura, ntuzavamo utishyuye kugeza ku ikuta rya nyuma. Aho ni ahantu hakomeye. Aha niho hantu tugomba guhora twibuka buri gihe gusabira abavandimwe bacu bavuye muri uyu mubiri, kuko hari aho mu nzu y'imbohe ntacyo ashobora gukora ngo yishyure, yishyurirwa nawe wasigaye, ni wowe umusabira. Hari n'igihe abantu bahugira gusaba misa gusa, ariko ndagira mbabwire ikindi gikomeye, ni ukwibuka gutunganya ibyo utekereza ko yasize adatunganije hano kuri iyi si, bishobora gutuma akiri muri purigatori. Ukavuga uti nzi neza, uhereye no ku myenda y'ibintu, y'amafaranga y'iki, imyenda yagiye atishyuye ukayishyura kugira ngo itamubohera muri purigatori. Ibikorwa by'urukundo atakoze ukabikora kugira ngo umubohere muri purigatori. Urukundo atakunze ukarukunda kugira ngo umubohere muri purigatori. Reka mbaho urugero, abuhamya butoya, wenda wabyumva yagira ngo ni inzozi zisanzwe, ariko gihe sinazisi inzozi zisanzwe, nazibonyemo ikintu gikomeye. Hari umudamu twasenganaga, abo twasenganaga muri Florida baramuzi, witwaga Speciosa, yakoraga muri farumasi hariya ko mpibagira, urabona uzamutse Rwanda Sonatibe,
muri farumasi Sonatube, yari inshuti yacu. Hanyuma tugasengana, ariko akaba n'inshuti y'umuryango. Bukeye aguriza madamu amafaranga 20,000. Mwumva ibyo bintu mu bitega amatwi birakomeye. Ayamugurije uwo mudamu yaje gupfa rwose, ibintu bisa n'ibitunguranye. Noneho amaze gupfa, apfa madamu ataramwishyura ya mafaranga. Ayo mafaranga yari yamugurije ntiyaraye ku giti cye, yaraya farumasi. Hari hashize nk'iminsi ngahapfuira, sinibuka iminsi, murambabarira, ntabwo iminsi nyibuka, ndababwira ibyabaye gusa, naza kuvuga itari iyo nkibeshye. Icyo nzi nuko umunsi umwe twari turyamye na madamu, ngira gutya ndota mbona Specioza tuganira, twicaye muri sari wacu nkuko yarasanzwe adusura, turaganira, ikiganiro kirashyuha rwose. Yari inshuti yacu, twaraganiraga tukishima, turishima, turaganira, turanyurwa, turi babiri. Ngiye kumva numva arambwiye ngo ese Faustin, ngo wagize ngo ndacyabinaha? Niwe subahiye ngo nsigaye mbiriya, atunga urutoki hejuru, ngo ariko rero barimo baranyishyuza ya mafaranga nahaye madamu, nagurije madamu. Akirangiza abarazimiye, ndamubura, nanjye mba ndakangutse, mpita nkanguka. Yamaye, noneho nkomanga madamu, ndamukomanga, kanguka, arakanguka. Ndamaze nikoti, ya mafaranga Specioza warayamwishyuye? Atoya. Yapfuye utarayamwishyura? Ati ntabwo nayamwishyuye. Ati nari ntarayabona. Ndamubwira rero twumvikane, shaka amafaranga y'abandi, murotorera nyine inzozi ndose n'ukuntu zinteye ubwoba. Shaka amafaranga y'abandi uyishyure. Amafaranga yarayashatse muri icyo gitondo, tujya gushaka umugabo witwa Rugaravu, niwe wari uzi Nyirabuja. Turamubwira rero dushakire, akiriye amafaranga 20,000 uzayaduhere Nyirabuja wa Specioza, nayo Specioza yari yaragurije madamu. Nuko amafaranga arayajyana. Ntabwo jye nabifashe nk'inzozi zisanzwe. Nkimara kubaza madamu akambwira koko yuko ayo mafaranga atayamwishyuye, nahise numva yuko ari muri purgatori kubera iryo deni, kuko amafaranga yari yatanze ntiyaraye, yararimwe ayishyuzwa. Erega iby'abandi tuba tutarishyuye tuzabyishyurira muri purgatori cyangwa mu nyengamuriro, nitugira amahirwe yo kugera muri purgatori. Purgatori ni y'abatagatifu, ntuzanibeshye ngo ni y'abanyabyaha. Ni y'abatagatifu, ni y'abagenewe kujya mu ijuru, ntabwo ari y'abajya mu muriro. Icyo rero nicyo Yesu atubwira, ni ukuvuga ngo tujye tumenya gusabira abavandimwe bacu bavuye muri uyu mubiri, ariko atari ukubasabira amasengesho gusa, twibuka no gukora ibikorwa batasize bakoze, kwishyura imyenda batasize bishyuye, bapfuye batishyuye. Ubutungane bwa Kiliziya rero, ubutungane bwa Kiliziya imwe Gatolika yashinzwe na Yezu ku ntumwa 12, ntabwo bushingiye kuri papa, abepiskopi, abapadiri, abihayimana cyangwa abarayiki. Nubwo nabwo bubashingiyeho, ariko si bo gusa bushingiyeho. Nubwo nabo harimo intungane, kuko zirimo, nuko wenda tumenyereye kureba ibibi gusa, ariko genzi ko intungane muri Kiliziya zihari, kuko iyo tuvuga abatagatifu ntabwo baba barabaye abatagatifu mu ijuru, baba barabaye abatagatifu ku isi bakajya mu ijuru y'abatagatifu. Intungane rero zirahari, ariko si zo gusa ubutungane bushingiyeho. Ngiye mpamya ko niyo twese twaba abanyabyaha,
abari mu kiliziya ikiri mu rugendo iri ku rugamba irasana, niyo twese twaba abanyabyaha, kiliziya yaguma ari ntagatifu, yakomeza kuba ntagatifu kubera ko ubutungane bwayo bushingiye mbere na mbere kuri Yezu Kristu uyituyemo. Ubutungane bwa kiliziya bushingiye mbere na mbere kuri nyirayo wayishinze. Bijya binsetsa iyo umuntu ava muri kiliziya yashinzwe na Yezu Kristu akajya mu katini kashinzwe na Faustin cyangwa n'undi wundi ngo nuko azi kuvuga, mba numva bintangaje. Ariko muzakire ku munzani mwumve murebe, butungane bwayo bushingiye ku wayishinze ari we Yezu Kristu. Reka tubirebe mu ivanjiri ntagatifu ya Yezu Kristu uko yanditswe na mutagatifu Matayo, umutwe wa 28 kuva ku murongo wa 16 kugeza 20. Matayo umutwe wa 28 kuva ku murongo wa 16 kugeza 20. Katurebe icyo Yezu atubwira. Nuko abigishwa 11 bajya mu Galileya ku musozi Yezu yari yarabarangiye. Bamubonye barapfukama, bamwe ariko bashidikanye. Yezu arabegera arababwira ati, nahawe ububasha bwose mu ijuru no ku isi. Nabwiye ko ari umwami w'isi n'ijuru. Nahawe ububasha bwose mu ijuru no ku isi. Ibyo arabivuga amaze kuzuka. Yazutse ajya mu ijuru, ahabwa ububasha bwose mu ijuru no ku isi, aje kubibamenyesha. Ntimugire ngo ndi wa wundi shitani yazutaguzaga, wa wundi shitani yagerageje mu butayu, wa wundi wabambwe ku musaraba yambaye ubusa, wa wundi watutswe wakubiswe. Atireka da, nje kubabwira ko ibintu byahindutse. Muroge magazi amazi si yayandi, ibintu byahindutse kubera ko urugamba narutsinze. Nahawe ububasha bwose mu ijuru no ku isi. Nuko rero nimugende mwigishe amahanga yose, mubabatize ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, mubatoze gukurikiza ibyo nababwiye byose. Dore kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira. Dore kandi ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza igihe isi izashirira. Yezu ari muri kiliziya ye iminsi yose, nta munsi n'umwe aba adahari, kugeza igihe isi izashirira. Uwo rero Yezu uri muri kiliziya ye iminsi yose kugeza igihe isi izashirira, niwe utuma kiliziya ihora ari ntagatifu. Hakiyongeraho abatagatifu bamukikije mu ijuru, hakiyongeraho kiliziya iri mu isukuriro, hakiyongeraho natwe turi ku rugamba turasana n'umwanzi. Kiliziya igahora ibengerana ubutagatifu. Nta na rimwe kiliziya itazaba ntagatifu. Kiliziya ni ntagatifu, yashingiwe ku butagatifu, ishingirwa ku maraso ya Yezu Kristu, ishingwa na Roho Mutagatifu ari kumwe n'umubyeyi Bikira Mariya n'intumwa, ishingirwa ku butagatifu, izahora ari ntagatifu kugera kwa nyiri ubutagatifu. Kiliziya ni ntagatifu. Izo rero nizo mpamvu kiliziya izahora ari ntagatifu. Ubutagatifu bwayo mwabwumvise.
akaba ariyo mpamvu umuryango dukunde kiliziya mu ntego zawo, mu ntego yawo ya mbere yiyemeje gukangurira abakristu urukundo n'ubumwe. Niyo ntego ya mbere y'umuryango dukunde kiliziya, urukundo n'ubumwe. Nzajya ngenda nzibabwira gahoro gahoro. Urukundo n'ubumwe, kuko arizo nkingi ebyiri za mwamba kiliziya ishingiyeho. Nawe uhera uyu munsi ukangura abo mubana, ukangure abo muturanye, ukangura abo mukorana, ukangure inshuti zawe, wabwira uti nyabuna wihungabanya urukundo kuko wabuhungabanije kiliziya, wihungabanya ubumwe kuko wabuhungabanije kiliziya. Ubumwe n'urukundo nizo nkingi za mwamba kiliziya ishingiyeho. Hari abajya bambaza umuryango dukunde kiliziya, nzagira igihe cyo kubabwira, mbabwira intego zawo, mbabwira ibikorwa byawo, mbabwire n'icyo ugamije. Ariko icyambere ni ugutoza, gushishikaza, gukangurira abakristu bose gukunda kiliziya, n'isi yose gukunda kiliziya. Ko kiliziya ntabwo ari abayirimo gusa, ndumva nabibabwiye mu biganiro byahise, ntabwo ifitiye akamaro abayirimo bonyine, ifitiye akamaro abayirimo n'abatayirimo, abayikunda n'abatayikunda. Kiliziya bafitiye akamaro kandi bose bafata nk'abana bayo. Murakoze rero, ndagira ngo dusoze nk'uko bisanzwe twifatanya n'umubyeyi Bikira Mariya kandi dusaba Yezu ngo aduhe imbaraga zo gusenya imitego yose sekibi itega kiliziya n'abana bayo. Iyo ukunze kiliziya uba ukunze igihugu, uba ukunze isi. Iyo wanze kiliziya uba wanze igihugu, uba wanze isi. Ko kiliziya ni umubyeyi wa bose, ntirobanura ku butoni. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Mubyeyi wa kiliziya, ndagutumiye kugira ngo uze dufatanye gusabira kiliziya. Ni wowe uzi neza kiliziya ibyo ikeneye, ni wowe uzi ibibazo ifite, ni wowe waje utubwira ikibeho ngo dusabire kiliziya cyane ko mu minsi iri imbere igiye kuzahura n'ibibazo bikomeye. Bya bibazo watubwiraga tutabyumva, turangaye, tutanabyitayeho, dutangiye kubigeramo abenshi dushaje. Niyo mpamvu rero ngusaba mubyeyi mutagatifu kugira ngo udusabire imbaraga dushobore gusabira kiliziya, tuyikunde kandi tuyikundishe n'abandi. Ndakwinginga rero kugira ngo usabire abayirimo n'abatayirimo, kugira ngo inema z'ijuru zibafashe kumva no gusobanukirwa kiliziya, kuko nta wakunda icyo atazi. Jye mpamya imbere y'abamarayika n'abatagatifu ko nta muntu n'umwe ku isi wanga kiliziya, ahubwo abantu benshi kiliziya ntibayizi. Kuyivuga nabi rero si ukuyanga, ahubwo ni ukutayimenya. Ndagira ngo rero umubyeyi ubasabire urumuri, ubasabire ubumenyi, ubasabire ubuhanga, kugira ngo bashobore gusobanukirwa kiliziya iyo ari yo. Nyagasani Yezu, ndagusanga uramburiye ikiganza cyawe kuri kiliziya yawe, uramburiye ikiganza cyawe ku bayirimo, ku bayobozi bayo, ku barayiki, ku bihaye Imana, kugira ngo bose ubamanuremo imbaraga n'ububasha, dufatanye gusenya imitego n'ubugome bya kiliziya, imitego n'ubugome bya sekibi itega kiliziya. Ndakwinginga Nyagasani kugira ngo imitego yose sekibi itega kiliziya isenyuke, kubera izina ryawe ritagatifu, izina ry'ububasha, izina riri hejuru y'amazina yose, rikaba riri hejuru y'icyitwa igihangange cyose n'icyitwa ikinyabubasha cyose. Sekibi, mu izina rya Yezu Kristo ndagutegetse uve mu butumwa bwa kiliziya,
imitego yose watega mu butumwa bwa kiliziya ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Sekte zose wazanaga muri kiliziya ndazishenye mu izina rya Yesu Kristo. Ibikorwa byose wakoraga muri kiliziya ndabishenye mu izina rya Yesu Kristo. Ububasha bwawe bwazereraga muri kiliziya ndaburimbuye mu izina rya Yesu Kristo. Imitego wategaga abana ba kiliziya ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imitego wategaga mu ngo z'abashakanye ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imitego wategaga urubyiruko n'abana bato ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Imitego wategaga abasaseredoti n'abihaye Imana ndayishenye mu izina rya Yesu Kristo. Genda ujye mu nyengamuriro. Yesu Kristo yaragutsinze. Yesu yagutsindiye mu butayu. Yesu yagutsindiye mu murima w'imizeti. Yesu yagutsindiye ku musaraba. Yesu yaduhaye ububasha bwo kugutsinda mu izina rye. Shitani uri we wese, waba nyabingi, waba ryangombe, waba bazimu, waba ibitega, waba mahembe, waba magini, waba barangi, waba kanyaga, waba mwikorezi, waba zunguruka, waba ndwara, waba gitero, waba gitwaro, waba ubasha bwo mu kuzimu, waba ubasha bwo mu nyenga, waba intumwa ya Rusiferi, waba ingabo ya Rusiferi, icyo uri cyo cyose ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo wagutsinze. Uve mu butumwa bwa kiliziya ugende ujye mu nyengamuriro. Abana ba kiliziya bose ubavemo ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Abana ba kiliziya bose ubavemo ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Genda ujye mu nyengamuriro. Yesu Kristo yaragutsinze. Yesu yagutsindiye mu butayu. Yesu yagutsindiye mu murima w'imizeti. Yesu yagutsindiye ku musaraba. Yesu yaduha ububasha bwo kugutsinda mu izina rye. Kiliziya yaragutsinze. Ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo wagutsinze. Ntugire umuntu ujyamo, ntugire inyamaswa ujyamo, ntugire itungo ujyamo. Ugende ujye mu nyengamuriro. Genda shitani ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Genda ujye mu nyengamuriro. Genda ujye mu nyengamuriro. Genda ujye mu nyengamuriro. Genda ujye mu nyengamuriro. Mana Data nyir'ijuru, ndakwinginga ngo urambure ikiganza cyawe ku bana bawe bagize umuryango kiliziya. Urambure ikiganza cyawe ku batari muri kiliziya. Urambure ikiganza cyawe ku bayikunda n'abayitoteza, kugira ngo bose wamanuremo inema zawe, wamanuremo ububasha bwawe, wamanuremo mu rukundo rwawe, ubahe urumuri kugira ngo bamenye kiliziya iyo ari yo. Ndakwinginga dawe nyir'ubutagatifu ngo urambure ikiganza cyawe ubahe umugisha, umugisha ubwenge bwabo, umugisha ibitekerezo byabo, umugisha roho zabo n'imibiri yabo, umugisha ibyo wabahaye n'ibyo witegura kubaha byose, umugisha wabo batagatifuze, umugisha wabo barinde, umugisha wabo bakomeze, umugisha wabo uzabageze mu ngoma y'ijuru. Mubyeyi w'impuhwe, mubyeyi wa kiliziya, ndakwinginga ngo dutwikirize igishura cy'ubusugi bwawe, uturinde imitego ya nyakibi, utube hafi, uturengere dusabire kugira ngo dushobore gutsinda nk'uko Yesu Kristo yatsinze. Bikira Mariya nyir'impuhwe, wibuke ko nta wigeze kumva ko washubije inyuma waguhungiyeho, agutakambira ngo umurengere umusabire. Nicyo gituma nkwizera, ndakugana nkuganyira ngo umpagarare uko ndi umunyabyaha. Mubyeyi w'umukiza, ntibirengagize ibyo nkubwira, ubyumva ubyiteho. Amina. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutungura iduhe none, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntudutererane mu bitwoshya, ahubwo udukize icyago. Amina. Kuko ubwami n'ububasha n'ikuzo ari byawe Nyagasani iteka ryose. Amina. Ni yubaha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu nk'uko bisanzwe iteka, nibubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amina. Mugire amahoro ya Kristo kandi mukomeze kubana na Yezu na Bikira Mariya.